Amashyari. Mu buzima tumenyereho bwa buri munsi habaho abakire, abakene. Benshi twibwira yuko abakire ari bo batunze abakene, burya mu buzima busanzwe n'abakene batunze abakire. Burya akenshi na kenshi abakire ntabwo bakunda gukoresha imbaraga nyinshi cyane, ahubwo bitewe n'amashuri bize, imiryango bavukiyemo, bakunda gukoresha mu mutwe cyangwa gutekereza cyane cyangwa se kureba kure. Burya akenshi na kenshi uzarebe abantu basa nk'abakire cyangwa se abakire bakunda siporo. Byagutangaza kubona umukene mu mwanya wo kujya guhinga mu murima mu gitondo kare kare yabyukiye muri siporo, cyangwa se mbere yo kujya kuryama akajya muri siporo. Burya abakire impamvu bakunda siporo, akenshi na kenshi akazi kabo gakunda kuba kari mu biro, kuyobora mu bigo runaka bitandukanye. Byagutangaza nko kubona umuntu wahirira ingurube mu gitondo cyangwa woroye amatungo runaka, mu gitondo ugasanga ni umutoza. Ishyari rero ni iki? Murabizi neza ko ishyari ryaturutse kuri Gahini na Abeli. Umwe yabonaga arusha undi umutwe munini, biba ngombwa ko umwe yica undi. Bivuge yuko ishyari ridatangiye kano kanya, atari nabwo bwa mbere ubyumvishije, ishyari ryahoze, ndetse n'abarizanye mwabumvishe. Iyo mukuru wawe yize akarangiza akabona akazi, ukabona ntabwo yiteye ku muryango w'iwanyu, biba ngombwa ko wamugirira ishyari cyangwa se ukavuga ngo yaratwirengagije. Iyo umuntu mwiganye ku ntebe y'ishuri, mufatana ikaramu kuva muri primaire kugeza muri secondaire kurinda murangiza kaminuza, ukabona ayoboye nk'ikigo runaka weho utakiyoboye, ushobora kugira ishyari. Impamvu rero abakene dukomeza kugira ishyari ni uko abakire bakize bakatwibagirwa, bakibagirwa ko twabanye mu buzima bubi, bakiyibagiza ko twasangiye akabisi n'agahiye. Uko niko ishyari rivuka. Gusa natwe abakene tudahinze imyaka, tudateye ibyo bijumba, tudahinze ibyo bitoki, abakene ntabwo babaho, nabo bapfa cyangwa se bakicwa n'inzara, kuko amafaranga baba bayafite bihagije, ariko amafaranga ntabwo yabatunga badafite ibyo kuyaguramo. Bivuge yuko waba uri umukene, waba uri umukire, tujye twubahana kuko twese turi bene mugabo umwe. Niba ukunze aka kantu, kanda kuri icyo kimenyetso cyo guteranya, uraba unshigikiye. Ubutaha tuzaganira ku musore n'umukobwa. Caho.